Kuwa gatatu ukwezi kwa karindwi itariki ya 10/2024. Uyu ni umunsi w'ijana 92 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu munsi ni umunsi wacu wa gatatu dutangira urugendo rwacu rw'iminsi irindwi yo kwiriza no gusenga. Iki ni igihe cyo gusenga kugeza Imana yongeye kubaka bushya ibyasenywe na Satani mu buzima bwawe. Kandi gasana ibyangijwe n'umwanzi byose mu mibereho yawe. Wakoze kwitabira Imana iguha ibyawe byose wabuze. Amen. Isezerano ry'umunsi. Nzagusubiza icyo wansabye kugira ngo utongerweho undi mubabaro kuwo usanganywe. Amen. Abafilipi 2:27. Kurwara koko yararwaye ndetse yaragiye gupfa, ariko Imana iramubabarira. Nyamara si we wenyine, ahubwo nanjye yarambabariye ngo ntongerwaho undi mubabaro kuwo sanganye. Imana igiye gukora igitangaza, igiye kugusubiza kiriya cyifuzo wasabiye, uriya muntu wasengeye, kuriya kwinginga winginga. Igiye kwivugusubiza abantu batangara na utangara, kugira ngo utazongerwa undi mubabaro ku mubabaro usanganywe. Waciye muri byinshi, wabonye byinshi, wabanye na byinshi, wabiraye mu byirigwamo. Yewe ntacyo uyu munsi yakubeshesha umwana w'umuntu. Rero Imana igiye kugukorera ibyiza kugira ngo umubabaro rusanganywe utongerwa ahundi. Mana ndagushima ko ugiye kumusubiza icyo yagusabye, ugiye kumusubiza, ugiye kukimuha kugira ngo atongerwaho undi mubabaro kuwo yarasanganywe. Urakoze Mana, kumugiriye neza mu izina ryawe Yesu. Amen.